ariko rwose kuki nkomeje kuba umukristu gatolika kandi nzi neza ko hari ibyaha by'abana bamwe mu bana bayo, abo nzi yewe nanjye ndi umwe muri bo b'abanyabyaha, ariko kuki nkomeje kwitwa no kuba umukristu gatolika? Iyo kiliziya tubona ibyaha bya bamwe mu babatijwe bayibatirijwemo, harimo n'abadukuriye, harimo n'ababa mu buyobozi bwayo, tukaba twabona intege nke zabo, bakaba bakwibeshya tukabibona, bakaba bacumura tukabibona, ariko kandi ngakomeza kuvuga ngo ndi umukristu gatolika. Ese binteye ishema kwitwa umukristu gatolika? Ibyo bibazo nawe waba warigeze kubyibaza? Wigeze wibaza impamvu uri umukristu gatolika? Cyangwa wenda urituriza ukavuga uti n'ubundi se ko nisanzemo, ko nabatijwe ndi umwana ntacyo bimbwiye? None se kuki wabigumyemo? Kuki wayigumyemo iyo kiliziya? Tureke wenda kuba warayigumyemo wenda udasobanukiwe impamvu uyirimo. Kuki hari abakuze baciye akenge bagenda bayizamo bayigarukira, kandi hari ibyaha bya bamwe mu bana bayo byigaragaza? Abo bakururwa n'iki? Ese hari uwakubereye urugero rwiza muri yo? Ikaba ariyo mpamvu ukomeje gushinga ibirindiro muri iyo kiliziya gatolika? None se nta n'uwaguciye intege ku buryo wavuga uti ndaba mbirambitse, ndaba mbiretse? Niba ntawe, ejo aramutse abonetse akaguca intege wajya he? Byagenda gute? Kuki utewe ishema no kumenya ukwemera kwayo? Kuki uyibazaho? Ujya wibaza ku kwemera kwawe? Ujya wibaza ku kwemera kwa kiliziya? Ujya ukwamamaza cyangwa ukakurwanira ishyaka? Byigeze bikubaho aho warwaniye ishyaka uko kwemera uri imbere y'abagusebya cyangwa bakurwanya, harimo ndetse n'abakristu gatolika batazi ibyo bemera? Wigeze wisobanura imbere y'abatumva imyemerere ya kiliziya gatolika? Wigeze wisobanura imbere y'abacira urubanza kiliziya y'isi yose ya Yezu Kristu bahereye ku byaha cyangwa ku cyaha cy'umwe mu bana bayo? Wigeze wisobanura ukumva ugize ikimwaro, ugize ipfunwe kubera ibyaha by'umwe mu bana ba kiliziya? Byigeze bikubaho? Ibisubizo by'ibyo bibazo binyuranye n'ibindi twibaza kuri kiliziya tuzagenda tubihabwa kandi tubizirikanaho muri iki kiganiro dutangiye, kizagenda kiba uruhererekane kuki ndi umukristu gatolika. Nuko twagerageje kwita iki kiganiro n'ibindi bizakurikiraho. Mbere y'uko twinjira mu mizi y'icyo kiliziya ari cyo, tuzabanza tubahe ingingo 10 zisanzwe zo mu buzima busanzwe, zumvikana, zitajyanye na teolojiya ihanitse cyangwa ubuhanga buhanitse. Ingingo 10 twaheraho, umuntu ashobora gukomeza kuzirikana akazongera. Ingingo 10 twaheraho tuvuga tuti sinareka kuba no kwitwa umukristu gatolika. Impamvu 10 zituma nkomera kuri kiliziya gatolika ku buryo ntayivamo. Muri iki kiganiro, kuko tuzagenda tubagezaho utuganiro tugufi cyane, turababwira impamvu 2 gusa. Izindi tuzagenda tuzibabwira mu biganiro bizakurikiraho. Impamvu ya mbere ituma ntareka kuba umukristu gatolika ni uko kiliziya gatolika ariyo yashinzwe koko na Yezu Kristu ubwe. Tuzi ko kuva kuri Yezu, kuva akiri kuri iyi si kugeza ubu, hariho uruhererekane rudacika kandi rudacibwamo, uruhererekane rw'intumwa
n'umukuru wazo Petero. Bityo bituma mvuga ngo ndi ku isoko, kuko Yezu Kristo niwe wibwiriye Petero ngo Petero uri urutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yanjye. Ikintera ishema ni uko Yezu Kristo ntiyigeze avuga ngo Petero uri urutare, kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiliziya yawe. Ntabwo ari kiliziya ya Petero, si kiliziya ya papa, ya musenyeri kanaka, ya karidinali kanaka, ni kiliziya ya Yezu Kristo iragijwe cyangwa se icungwa ku buryo bugaragara n'intumwa, ariko si akarima k'umuntu ku giti cye, si inzu y'umuntu ku giti cye, ni kiliziya ya Yezu Kristo. Icyo kintera ishema kandi kinyereka ko ariyo kiliziya koko yashinzwe na Yezu Kristo. Uwo Yezu Kristo wabwiye Petero ati ngiye kubaka kiliziya yanjye kuri wowe, nawe wamubwiye ati Petero ragira intama zanjye, kandi aziragirire muri iyo kiliziya. Petero nawe kandi tuzi ko ubwo yari agiye kumva ba bagore bamubwiye ko Yezu yazutse, nubwo atageze bwa mbere kumva, Yohani yamurushije amaguru, ariko Yohana ahageze ntiyinjiye, kuko Yohani intumwa, nubwo ari intumwa, si we ufite ububasha bwo kwinjira mu mva ngo atangaze amahame y'izuka, ahubwo ni Petero ngo zitukwamo nkuru, kandi umuryango utagira mukuru urazima uracika. Petero yarinjiye mu mva, nuko Yohani nawe aremera. Petero aratangaza ati Kristo ni muzima, yazutse. Yewe no mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, Petero azavuga ati nta rindi zina abantu bahawe ngo barikirizwemo, haba kuri iyi si, haba ndetse no mu ijuru, uretse izina rya Yezu Kristo. Mbese turi kiliziya imwe, Gatolika, ntagatifu, ishingiye ku ntumwa. Iyi kiliziya ya Yezu Kristo ntabwo ari marike derive cyangwa se marike pirate nk'uko twabivuga mu Gifaransa, ntabwo ari ikintu cyacuyutse, cyakayutse. Umwana wa kiliziya yakayukamo uburyohe bw'ukwemera, ariko kiliziya yo ntikayuka, ntisaza, ihora ari nzima, ihora ari nshya. Ibyo tubisoma no mu ibaruwa ya mbere ya mutagatifu Yohani intumwa, umutwe wa mbere, umurongo wa mbere kugera ku wa 4, aho Yohana avuga ati ibyariho kuva mu ntangiriro n'ibyo twiyumviye kuri jambo nyir'ubugingo, ibimwerekeyeho twiboneye n'amaso yacu tukabyitegereza, tukabikorakoza ibiganza byacu, n'ibyo namwe tubamenyesha. Koko ubugingo bwarigaragaje, maze turabwibonera, none turahamya kandi tukabamenyesha ubwo bugingo buzahoraho iteka, bwari kumwe n'Imana Data, kandi bukatwigaragariza. Nuko rero ibyo twiboneye kandi tukabyumva turabibamenyesheje, kugira ngo namwe mwunge ubumwe natwe, maze twese twunge ubumwe n'Imana Data hamwe n'umwana wayo Yezu Kristo. Kandi ibyo tubibandikiye kugira ngo ibyishimo byacu bisendere. Bavandimwe, Yohani ubwo arahamya ati ibyo tubamenyesha birenze ibyo twumvise bavuga, birenze ibyo twasomye mu binyamakuru, birenze ibyo twakumva mu bindi bitangazamakuru, ahubwo twebwe twarabyiboneye n'amaso yacu, turabyitegereza, tubikorakozaho ibiganza byacu. Kandi ibyo tubabwira si amateka, ahubwo ni ubugingo, ni umuntu, niwe buzima, ni Yezu Kristo. Iki kintu kirakomeye kubera ko turi mu ruhererekane rw'abiboneye kandi bakibanira na Yezu Kristo, bagasangira, bakanywera hamwe nawe, kandi bakamubona ku musaraba, mu nzira y'umusaraba, ndetse akabiyereka aho amariye kuzuka. Iyo kiliziya iri muri urwo ruhererekane rudacibwamo, niyo ndimo, kandi niyo nifuza kuzapfiramo, niyo nifuza guhora namamaza ukwemera kwayo. Iyo ni impamvu ya mbere ituma ntareka na rimwe kuba umukristu gatolika. Impamvu ya kabiri yo ntago turayitindaho, tuzayigarukaho neza ubutaha, nuko nkunda ko kuba uwayo no kuyitagatifurizamo atari ibya bamwe. Iyo ni impamvu ya kabiri. Kuba uwayo, kuba uwa kiliziya,
yewe no kuyitagatifurizamo ntago ari umugabane n'umurage wa bamwe, ni ibya bose. Ushaka wese ayizamo akayiviramo igihe ashakiye, gusa yo ntimuvamo, ntimutererana, kandi ntibura no kumusabira. Abayo, kuvuga abayemereramo kimwe n'abatayumva, yewe n'abayirwanya, hari abagenda biga mu mashuri yayo, bayarerewemo, bivuriza cyangwa bavurirwa cyangwa bakora mu mavuriro acungwa nayo, bafashijwe na Karitasi se, kandi Karitasi ya Kiliziya, yewe no mu buzima bwa roho, iyo Kiliziya ndimo nemereramo isabira bose, no mu buzima bwa roho isabira bose, abeza n'ababi, igasabira abayo bakiriho n'abapfuye, igasabira yewe n'abifuza kuyica umutwe, n'abifuza ko yavaho ikarorera, ndetse n'abo bayirwanya. Iyo bamaze no gupfa ntibatererana, ahubwo irabasabira, ikabaturira igitambo cy'Ukarisitiya. Mbese abayo n'abatari abayo bose irabasabira, kandi ihora ibatakambira ku Mana, ntawe iheza. Igitangaje kandi cy'iyo Kiliziya, ntitamaza cyangwa ngo yandagaze abanyabyaha. Nk'iyo Kiliziya numva nkomereyemo, numva nzapfiramo ningira amahirwe, ari abanyabyaha, ari abaruharwa, ari abameze gute, ari n'abayicumurira, irabatakambira. Buri gihe iyo Kiliziya ishakisha uburyo irwana ku banyabyaha, babyemera yewe n'abatabyemera, abakene n'abaciye bugufi, ijya mu ruhande rwabo. Nibyo Yezu yavuze ati, dawe mutegetsi w'ijuru n'isi, ngushimiye ko ibyo wabihishe abanyabwenge n'abahanga, ukabihishurira abaciye bugufi. Tubisanga mu Ivanjiri nk'uko yanditswe na Matayo, umutwe wa 11, umurongo wa 25 kugera ku wa 30. Twazirikanye izo ngingo ebyiri, impamvu ebyiri mu 10 tuzagenda tubona zituma ntareka kuba umukristu gatolika. Impamvu ya mbere ni uko ariyo Kiliziya yashinzwe koko na Kristu, tukaba dusobetse mu ruhererekane rudacibwamo na rimwe, rudafite icyuho na kimwe. Icya kabiri, ndi umukristu gatolika kandi binteye ishema, kuko uyitagatifurizamo n'utayitagatifurizamo twese turi abayo, ntawe iheza, imiryango ihora ikinguye. Mwari kumwe na Padiri Théophile Niyonsenga.